camisa de Jesucristo, mejor y mala cosa que van a dar, o de frutos de ahorrar José, quizá porque mala cosa que será, porque la profeta Robert me llega en el ocho, y me llega en el cuite, pero me dijo que tú comes a tu sangre, que amor y mala, pero que tú vas a cuidar, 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 que tú boga ngora nyabaga zindi zitandukanye nguhaye umugisha igihugu cyose uherereyemo amahoro y'Imana akomeze kubana namwe nagira ngo tubaze dusenge kugira ngo twumve ijambo ry'Imana mana turagushimye mu izina rya Yesu turagushimye kuri Imana ifite imbaraga turagushimye kuri Imana yo kwizerwa bana natwe mwaka kanye ijambo tugiye kuvuga rebe ijambo ry'umugisha rebe ijambo ry'umumaro kandi uri buryumve rehindure byinshi mu buzima bwe mu bireho ye urakoze kugiye kubana natwe mu izina rya Yesu Kristo amen dusome ijambo ry'Imana turi bwifashishe basome ijambo ry'Imana turi bwifashishe muri Yeremiya tubashe kumva ijambo ry'Imana turasoma Yeremiya 29 ndetse n'umurongo wa 11 aravuga ngo eleganse ibyo nibwira kubagirira ni byiza si bibi Imana ishimwe cyane eleganse ibyo nibwira kubagirira ni byiza si bibi kugira ngo mbaremo umutima wibizaza hejo kongere dusome n'irindi jambo turi busange muri Yeremiya igice cya mbere Yeremiya igice cya mbere turasoma n'umurongo wa 4 n'uwa 5 haravuze ngo nuko ijambo ry'Uwiteka rinzaho riti nakumenye narakurema mu nda ya nyoko kandi nakwejeje utaravuka gushira ku umuhanuzi uhanurira amahanga nagira ngo tuganire rero ku ijambo ryiza ijambo ry'umugisha uyu munsi nkuzaniye ijambo rivuga ngo humura Imana irakuza abantu benshi ibaze yuko Imana ibaze hari iyo umuntu ageragezwa akibwira yuko Imana itakumuza ariko umuzana ijambo rivuga ngo uhumura nkuzana ijambo ry'ihumura ikubwira ngo uhumura Imana irakuzi ahura hari hose nambara uhagazemo bashimwe uhagazemo je kuwumuriza nkubwira ngo uhumura Imana irakuzi idini ryose wabusengeramo ahari hose je kubwira ngo uhumura Imana irakuzi wabutanasenga umuri Imana irakuzi Imana ishimwe cyane ndimo ndakuba ese waruzi ko Imana yakumenye kera waruzi ko izo nambo rufite Imana yari izizi waruzi ko iyo mibereho ubayemo waruzi ko Imana yari bizi ijambo dusomye Imana ibwira Yeremiya iramubwira ngo nakumenye kera nagira ngo ngubwire ngo Imana yakumenye kera nubwo ubona urushe nubwo ubona ubabaye nubwo ubona ufite agahinda kenshi nubwona uri mu buzima utifuza bukugoye ariko nje kukubwira ngo humura Imana irakuzi Imana yakumenye kera waruzi ko Imana yakumenye kera utaravuka Imana yari ikuzi utaraba Imana yari ikuzi kandi yagushiriye kugira ngo ujyuramye Imana uhimbaze Imana muzani ijambo rikubwira ngo humura Imana irakuzi birashobora ko waruta ibyiringiro birashobora ko warubabaye ariko muzani ijambo ngo humura Imana irakuzi kubera iki Imana ikuzi yakumenye kera ijambo rya tuke ngo kandi sibyo nibwira kubagirira Imana ibyo yibwira kugirira ni byiza si bibi nubwo satana guteza intambara ariko ibyo Imana ibwira kugirira ni byiza si bibi niyo mpamvu ijambo ritubwiye nusoma igitabo cy'umukozi w'Imana witwa Tito Tito igice cya mbere umurongo wa 5 Paul yaramubwiye ngo rega hari cyatumye Uwiteka gusigaza ndimo ndakubwira nawe nkurikiranye ngo hari cyatumye Uwiteka gusigaza erega nubwo ufite intambara zakwishe nubwo ufite ibigeragezo byaguhitanye nubwo urushya ariko uracyari ha tubwira umutima ngo tuza mutima wanyu aha rero niho Yobu yavuze ibice 12 umurongo wa 7 Yobu yaravuze ngo erega haracyari ibyiringiro abango na giti cyatemwa ariko cyakongera kigashibuka kitanye nimo nakubwira ngo humura haracyari ibyiringiro nubwo warurushye nubwo utabonaga uburyo nubwo utabonaga ubutabazi ari Imana izanye ubutabazi kubera iki Imana izanye ubutabazi nuko Imana igukunda hari igihe umuntu aba yibwira ko Imana itagukunda oya Imana iragukunda niyo mpamvu yabwiye Yakobo ibice by'Isambi 43 umurongo wa mbere kugera kuri 3 yabwiye Yakobo ngo nakumenye kera Imana ishimwe cyane ko Imana yatumenye kera wa mugabo unkurikiranye Imana yakumenye kera wa mudamu we Imana yakumenye kera wa mukobwa wa musore we mwana muto Imana yakumenye kera wowe unkurikiranye ari wose tuza umutima Imana yakumenye kera kandi gufite umugambi haleluya Imana gufite umugambi Imana irashaka guhindura ubuzima bwawe Imana irashaka kugirira neza cyamo ryatubwiye Imana nuko Yakobo Imana ati nakumenye kera nubwo ufite intambara
nubwo uhigwa na muruna na mukuru wawe nubwo ugeragezwa nubwo wanzwe nubwo wiswe muri kanya ariko ndi Imana igufiteho umuganga ndi Imana y'Ibetel ndi Jehova Yire ndi Jehova Shara ndi Jehova Nisi ndi Shama ndi Elohim ndi Adonai ndi Imana kubera icyamugaye maze iri kubera iki nuko Imana yamumenye kera ndimo ndaguhumuriza ngubwira ngo Imana yakumenye kera izo nambara zikugoye zibwira ngo Imana yamenye kera umusozi wigize ukomeye imbere yawe ubwire ngo namaze kumenya ko Imana yamenye kera icyo kigeragezo kikugoye kibwire ngo hari Imana yamenye kera haleluya Imana ibwire yakome ngo nunyura mu mazi nazagutembana kubera iki nakumenye kera Imana yakumenye kera kandi gufite umuganga niyo mpamvu iyo wiyishize mu byiringiro yari ikomeje ari isera aragerageswa ahura n'intambara ibintu bimushiraho birashaka ibintu byagushizeho ariko nimo nakubwira ngo tuze umutima haracyari ibyiringiro birashaka imiryango yagutaye tuze umutima haracyari ibyiringiro hari igihe umuntu agerageza ugasanga uwo ari wese aramwanga uwo ari wese aramurwanya uwo ari wese namukene ariko shitanye nimo nakubwira ngo tuze umutima aracyari ibyiringiro na igiti cyatemwa ariko cyakongera kigashibuka iyo bari ikomeza umudamu aramubwira ati va kuri iyo mana wipfire umudamu nawe aramusezerera abana bavo ngo ariko iyo baravuga ngo byanga byakunda amaso yanjye niyazamureba atumira njye numara kubora nzamureba nambaye undi mubiri kubera iki yarafite kwizera nkuzaniye ijambo rikubwira ngo uwo muri Imana irakuzi wikangwa n'iyo nyanja wikangwa n'uwo muraba hari Imana yakumenye kera niyo mpamvu ijambo rero ryaje kuri Yeremiya Imana yaramubwiye ati humura nakumenye kera nawe hari ijambo rikuje aka kanya hari icyatumye udukurikirana hari icyatumye uryumva ni ukuyanga Imana iguhumurize kandi Imana iguhumurize ishaka kurengera Imana iguhumurize ishaka gutaba tuza umutima wihangayika yongeremo ibyiringiro imbaraga kubera iki hari ubutabazi bw'Imana hari ukunesha kuwiteka kubera iki Imana yakumenye kera haleluya kuki Imana yabwiye Yakobo ngo nunyura mu mazi nuko yari umwana wayo waruzise kuri umwana w'Imana Rusiki Imana igufite umuganga erega niyo abantu batagukunda Imana iragukunda erega niyo abantu bakurenganya ntabwo Yesu azakurenganya erega niyo abantu baguta witeka niyo agutaye erega nubwo uri muri zo nambara ukize taguhitanye nuko Imana iri mu ruhande rwa Imana ishimwe cyane ko Imana yatumenye kera rero nagira ngo nguhumurize ku munsi wa none ubwire ngo tuze umutima ari Imana yakumenye kera ijambo ryatubwiye muri Yeremiya 29 mu rwa 11 ngoregaza ibyo nibwira kubagirira ni byiza tuze umutima iby'Imana yibwira kugirira ni byiza birashoboka ko watekerezaga ko ari bibi kubera iki ikintu cyose utekereje gukora utekereje kugeraho kigenda gipfa bikemera warize wabuze akazi uri umukobwa wabuze umugabo wawe uri umusore wabuze umudamu wawe warubatse wabuze urubyaro bese ufite deni wabuze amahitamo kubera iki wabuze ubushobozi wabuze inzira ariko tuze umutima Imana ikunumye hembwira ngo uwo muri Imana irakuzi kandi ije guhindura ubuzima bwawe ije kugira neza birashaka ko warurushe birashaka ko warubabaye warivuje indwara yanze gukira Imana ije kugukiza washakisha akazura kabura Imana ije kukaguha washakisha urubyaro wararubuze Imana ije kuguha urubyaro washakisha uburyo wabasha kubaka byaranze uwo muri Imana ije kubakira washatse uburyo watandukana n'imivu mbi kurwanya umuri Imana ije kuyihukuraho kubera iki byose Imana ije kubikora nuko yakumenye kera ndagira ngo nkubwire ngo humura Imana yakumenye kera kandi Imana igufiteho umugambi aho uri hose Imana ikugire neza buri gihugu cyose uherereyemo Imana igutabare birashobora kuba busengera no murindi dine niko natangiye nkubwire oya uri umwana w'Imana kandi aho uresa aho asenga Imana irahari kandi budafite aho usengera Imana iguha aho usengera ariko kimwe cyo nizeye nuko uri umwana w'Imana kandi Imana ije kukugira neza Imana ije gutabara habwa umugisha n'Imana ijambo ratubwiye ngo yatumenye kera tuze umutima Imana yakumenye kera birashobora kuba uri impfubyi birashobora kuba uri umupfakazi birashobora mbese ko uri ahantu hameze nk'imbere y'abantu usuzuguritse ariko humura Imana igukuye muri ubwo buzima igushize mu buzima bwiza kubera iki Imana igushize mu buzima bwiza iguhuje n'umugisha wawe ese waruzi ko umugisha wawe uhari hari igihe umuntu ashakisha umugisha akawubura pe akazenguruka kimuka mu bihugu akajya mu turere mu ntara ugasanga ubuzima buranze ariko tuze umutima hari Imana iguhuje n'ubuzima bwawe hari Imana ishize ishimwe mu kanwa kawe kubera iki Imana yakumenye kera rero wari udukurikiranye ntabwo umugisha n'Imana ukomeze kugira kugiherwa n'iryo jambo ry'Imana kandi Imana ihindura ubuzima bwawe gusa tuze umutima wizere ijambo rivuga ngo iby'Imana ibwira kugirira ni byiza si bibi amahoro y'Imana akomeze kubana nawe tuze umutima rero bizaba biguhangayikishije
ruwite kwa gurutie kubikechechesha ahubwo agashira ishimwe mu kanwa kawe izera huri cye bugufi usengera imana kugira ngo imana ibashe guhindura ubuzima bwa kugira ngo imana ibashe ko yakugirira neza birashobora ko wisengeye kumvurana niwe birashobora ko wasabye imana ukabona nabushobozi ariko ngiye gusengera imana ya mahoro imana y'inyembaraga imana itagiye urukubigenze ikurwanirire haleluya ikurwanire muri zona mbara urimo izere gusabira isengesho rye guhindura ubuzima bwawe aho urahari hose imana ihaze kwifuza ku mutima wawe ishikuremere imirimo n'ibitangaza ubwineza y'imana cyabo gufite usenge imana mu izina rya Yesu sengye buri wese arudukurikiranye imbaraga z'imana zibe kuri we twari mu kiganiro kivuga ngo imenyekane ku iteka rimana turi mu gihe cyo kugira ngo imenyekane ko dufite imana ijambo rya tubwiye ngo ijambo rya tubwiye ngo humura uratuze sengye buri wese warutaye ibyiringiro reka yongera agira ibyiringiro sengye buri wese wari wihebye reka yongera agire byishimo sengye buri wese wari wabuze uburyo reka yakire uburyo sengye buri wese wabonaga nanzira reka yakire inzira kandi imana wadukurikiranye uwari wese yakire ubutsinzi yakire ubudahangarwa uhindura amateka ijambo rya tubwiye ngo rega aracyari ibyiringiro birashobora kwemerwa ko nta byiringiro bihari ariko muri wowe aracyari ibyiringiro reka yakire kunesha yakire ubutsinzi yakire ubudahangarwa aho ari hari hose hindura ubuzima bwe usenga mukomereze mu mbaraga zo gusenga n'udasenga ukiri zirabone aho asengera kugira ngo uhindure ubuzima bwe ndagushimye ko ubikoze nk'Imana ni mu izina rya Yesu Kristo amen amahoro y'Imana akomeze kubana n'uwari udukurikiranye aho uri hose akira ihumure iva kumara mu izina rya Yesu Kristo mwari kumwe na Profeta Robert mu kiganiro kivuga ngo nimenyekane ku iteka rya Imana shalom shalom.